tandukanya impano n'agakiza, tandukanya kugira impano n'agakiza. Rero reka twivugire kuri uyu Yoshua, we ni inzu ye yaravuze arabisinyira banga azakora Uwiteka, we n'umutima. Hari n'ikindi kibazo turi kugira, hari n'igihe abo bana ba Yoshua yaba yaranavuze ari umuryango we waranamwumviye koko warakoreraga Uwiteka, ariko uyu munsi bikaba bitari kwemera. Turebe impamvu uyu munsi abantu batakirahira bavuga ngo ngiye n'inzu yanjye tuzakora Uwiteka. Inspiration, uraespira umwana gute kandi abona n'ubundi nubwo uri umushumba, nubwo uri revera pasiteri, nubwo uri apotere, nubwo uri umushumba cyangwa mwarimu, ibyo bintu bikorana ubusambanyi, ukabikorana inzoga wabitse mu mafirigo, ukabikorana kubeshya, ukabikorana ubujura, uwo mwana nyine azakizwa ate? Nubundi azagira ngo nuko bakizwa. Hari n'abana turi kurenganya batakizwa, ugasanga abana b'abashumba n'ibirara, bamwe na bamwe ugasanga abana b'abakozi b'Imana bamwe na bamwe ni ibirara. Kubera iki? Ntabwo bo n'inzu ye ntiyarahira ngo avuge ngo azakorera Uwiteka, kuko n'ubundi nawe arabizi ko adakorera Uwiteka, ari umunyamitwe. Uwo mwana rero nawe kugira ngo azakorere Imana biragora. Uwo mwana kugira ngo azavuge Imana byamugora. Kubera iki? Abona se avuga Imana kandi akajya no mu byaha. Rero ntabwo uwo mwana agifite ishyaka ryo gushaka gukorera Imana. Ntabwo wanamubwiriza. Usiga mu rugo ugiye kubwiriza, umugore agasigara mu marira n'agahinda. Umugore uri umupasiteri, umugabo agasigara mu marira n'agahinda. Uwo mugore ubwo urumva koko wavuga ngo we n'inzu yawe muzakorera Uwiteka, muzayikora ute nawe ubwawe utarayikorera? Nawe ukibivangavanga, nubwo uri apotere, nubwo uri revera pasiteri, nubwo uri mwarimu, nubwo uri umushumba, ntabwo nyine uravuga ngo wowe n'inzu wavuga ngo uzakorera, wowe n'inzu yawe muzakorera Uwiteka gute? Nubundi nawe ukiri umusambanyi kandi uba mu nzu y'Imana, utazanshingano, nubundi ukiri umubeshyi, nubundi uri umutubuzi, nubundi ari we wese ikoreka amafaranga y'abakristo ukayarya, kandi n'abana bawe babireba. Iyo ubikora buryo abana bo ntibabiyoberwa. Uwo mwana ntabwo azagukurikira. Uwo mwana azigira mu biyobyabwenge, uwo mwana azigira mu ngeso mbi, kuko nubundi nta mbuto akubonaho, ntashaka no kumenya gukurikirana ibyo bintu, kuko nta soko nziza. Twongeye kubasuhuza cyane bene data, bitewe naho buri muntu wese ari. Turababwiye mwaramutse, abandi mwiriwe. Ni Shakimana TV. Kuri aya masaha twongeye kubasuhuza, tubishimira kandi tubabwira ko tubakunda cyane, kuko natwe muradukunda kandi mutwereka ukuntu mudukurikirana. Ni Eli ugarutse kuri Shakimana TV kugira ngo tuganire icyo Imana yashyize ku mutima. Murakoze cyane abari i Burayi cyangwa se aba diaspora bo mu bihugu bitandukanye, atari ngombwa kubirondora. Mwese turabasuhuje, abatwereka ko mudukunda, natwe turabakunda mu izina rya Yesu Kristo. Mbere yo tuganira ijambo ry'Imana, reka dusenge. Turagushimira Uwiteka, uri Imana, ufite ubutwari n'ubushobozi, ufite imbaraga zo gukiza no gutabara. Iyo uvuze biraba, niyo utegetse birakomera. Reba abafite ibibazo rero by'uburyo butandukanye, hari ab'indwara zanze gukira ubakize, abashonje bagaburire, ha uburyo bw'umwuka n'ubw'umubiri, abafite imisozi yose uyiriture kubw'imbaraga zawe, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka twifashishe Bibiliya cyangwa dufate Bibiliya, dusome igitabo cya Yoshua 24 n'umurongo wa 14 turageza kwa 15. Hari ijambo rivuze ngo nuko noneho mwubaha Uwiteka, mukorere mu by'ukuri mutaryarya, kandi mukureho za mana za basogokuruza banyu bakoreraga hakurya ya y'uruzi no muri Egiputa. Mujye mukorera Uwiteka. 15 haravuze ngo kandi niba mutekereza ko ari Uwiteka uyu munsi, ni mwitoranyirize uwo muzakorera. Niba ari izo mana za basogokuruza bakoreraga zo hakurya ya rwa ruzi, cyangwa imana z'Abamori, bene icyo gihugu murimo, ariko nge n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka, amen. Uyu ni umugabo Joshua, kugira ngo avuge ngo nge n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Hari amagambo ari haruguru ukuntu abantu bakoreye imana zo mu Egiputa, abandi bagakora izo hakurya y'inyanja, ariko Yoshua aravuga ngo nge n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka.
ashaka kuvuga iki? Yashaka kuvuga ko niba ukorera Imana ukwiye kugira itandukaniro hamwe n'abandi, ibigusha abandi wowe ukabirenga, ibitumye abantu basigara mu nzira wowe ukabirenga, ibirangaje abantu wowe ukamera nk'ubiteye umugongo. Yeshuwa aravuga ngo nubwo bikomeye mu gihe cy'inzara nk'iki, nubwo bikomeye mu gihe cy'ibyorezo nk'ibi, nubwo bikomeye mu gihe cy'ubukene nk'ubu, nubwo bikomeye mu gihe cy'amakuba twugarije, nge n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Ngira ngo iri jambo ryumvikane, Yeshuwa yavugaga we n'umutima we, kuko ntabwo wafata umugore wawe n'abana bawe ngo ubahatire gukorera Imana ngo mubigereho 100% cyangwa uko ubishaka. We yivuze ubwe n'umutima we, aravuga ngo nge n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Ngira ngo abantu bajya banabitekereza ko Yeshuwa yavugaga nkuko wafata umugore n'abana n'umugabo, rimwe bajya bakomeretsa abantu bagira ngo bafite abana bamananiwe cyangwa badakorera Uwiteka. Tunasobanura gukorera Uwiteka niki, bitandukanye nuko abana bawe bose wabayobora bakajya muri korari, bitandukanye nuko abana bawe bose wabayobora mu kujya bajya gusenga. Gukorera Uwiteka no kwitondera amategeko y'Imana, wirinda icyaha n'igisa nacyo. Rero Yoshuwa aravuga ngo nge n'inzu yanjye rero tuzakorera Uwiteka. Abantu batazaba babyitiranya bakagira ngo ubwo abana babo bose babashoye mu nsengero basengeramo, dore ko nta n'umwana kenshi muri Afurika niho mbibona kuko ariho tuba, mbona nta mwana wifatira umwanzuro waho agomba gukirizwa. Asanga iwabo idini barimo nawe agahita ariyoboka atazi n'impamvu ariyobotse. Noneho Yoshuwa aravuga ngo nge n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Rero aba bana cyangwa se uyu muryango dushobora gushora cyangwa kujyana mu nzu y'Imana bitandukanye no gukorera Uwiteka. Gukorera Uwiteka ni umuntu wamaze kumenya ese Imana yanga iki cyangwa Uwiteka yanga iki, akitondera amategeko n'amateka y'Imana, akitondera ikimutandukanya n'Imana. Uwo nguwo aba yamaze kumenya gukorera Uwiteka. Ariko aho tujyana mu nzu y'Imana tuba turi kubatoza kujya mu nzu y'Imana, ariko ntibaramenya neza yo barimo, impamvu barimo. Yeshuwa rero aravuga ngo ngewe ntitaye ku bintu bikomeye, ntitaye kuri izi ntambara ziriho, nge n'umutima wanjye tuzakorera Uwiteka. Kubera iki Yeshuwa yavuze ati? Uyu munsi umuntu ari kuvuga ko akorera Uwiteka ariko ari umugome. Umuntu aravuga ko akorera Uwiteka n'umuntu akaguma mu busambanyi. Umuntu aravuga ko ari gukorera Uwiteka akaguma mu ishyari. Umuntu aravuga ko ari gukorera Uwiteka akaguma n'ubugome. Umuntu aravuga ko ari gukorera Uwiteka yava mu rusengero agakata ahantu. Umuntu aravuga ko kubera iki? Kubera babyitiranya. Guterana no gukorera Uwiteka biratandukanye. Ubundi gukorera Uwiteka niki? Hari jambo Yesu yavuze aravuga ngo igihe mwagemuriraga bene data abari bashonje mu bitaro, abari muri ngereza, abari mu makuba atandukanye, mukabagaburira burya ninge mwagaburiraga. Ibyo rero nabyo biri mu bintu bita gukorera Uwiteka, ndetse cyane bitandukanye no kwitabira presence z'idini baguhaye bitewe n'inshingano z'ubudiyakono ufite cyangwa se z'uburirimbyi ufite. Nabyo ni agace gato ko gukorera Uwiteka, ariko kitonderwa, bisaba kwitondera, kuko kubona wagenda ukajya gukora izo nshingano utagira urukundo, utirinda icyaha, uvangura, ukajya mu gukora izo nshingano usize ubabaje umugabo muto byumvikanyeho, abantu utamenye niba bariye cyangwa niba bari burye, ukajya gukora izo nshingano. Hari umuntu ushonje ukajyana ya mafaranga yose wenda ukayasiga mu rusengero, hari umuturanyi wawe usize ashonje, ntabwo ibyo ari ugukorera Uwiteka. Rero Yoshuwa aravuga ngo nge n'umutima wanjye, nge n'inzu yanjye. Ikitonderwa abantu batandukanye, kuko uvuze ngo Yeshuwa yavugaga umuryango, wakibaza ngo ko hari umuntu tuzi ufite imico myiza, unasenga ndetse unitondera amategeko y'Imana, ariko abana afite bakabamunanira, bakaba abirara mu Kinyarwanda ariko tubivuga, kandi baravukiye mu rugo rw'abakirisitu, byaba ari ukubera iki? Bitewe n'iki? Nta wihesha agakiza gatangwa na Yesu, na umwuka wera ni udufasha kugwakira ku gakiza, ariko agakiza nyakure kuzuye gatangwa na Yesu Kristo. Yabaga ari umuntu ugasevinga umuntu, nakakoherereza, nagaha inshuti yanjye, nagaha umugore wanjye, nagaha abana banjye, bakamera nk'uko nanjye bagakizwa nk'uko nkijijwe, bakagira ikinyabupfura nk'icyo ngira. Ariko ibyo byose si umuntu ubikora, ni Uwiteka ubikora. Rero kugira ngo ejo tutazatunigisha ibintu
tugakomeretsa wa mubyeyi ufite iyo mico myiza ariko ufite abana bamunaniye, akagira ngo hari n'abavuga ngo utoje umwana inzira ngo akiri muto ngo arenda asaza atayiyobye. No, ntabwo nemeranya nabo. Cyakora gutoza umwana inzira nziza ni byiza, ugize umugisha biraba. Niyo byanze si ukuvuga ko uwo mubyeyi atayimutoje, ni amahirwe ugize yo kuba uwo mwana yakiriye agakiza. Rero ariyo mpamvu Yoshua yavuze we ngo ninjye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Mana ishimwe. Mwene data, njyewe nawe turi gukorera Uwiteka gute? Aho ni turi kubyitiranya, aho ni turi kugira ngo gukorera Uwiteka ni ukuba nyine twitabiriye izo presence. Uyu munsi dufite imiryango yumvira imwe n'imwe si yose. Hari umugore wumvira pasiteri umuyoboye kurusha kumvira umugabo we. Dufite abagabo bumvira abapasiteri n'abashumba babashumbye kurusha abagore bashatse. Dufite n'abandi bakirisito babaye inzererezi mu nzu z'Imana, uhera ku wa mbere akageza ku cyumweru amateraniro yose umudugudu washyizeho nta na rimwe rimucika. Ubutayu runaka ari ubwirukamo, adashaka ubuzima, adashaka ibyo yafasha umuryango, nawe ubwiyo niba kiri n'urubyiruko ugasanga nta kintu akora cyo kwiyubaka. Uko siko gukorera Uwiteka Yoshua yavuze. Utagira ngo wenda nguko niko uzanatabarwa vuba. No, mu masengesho imbaraga ukuramo imbaraga ariko ntiwakuramo amafaranga. Mu masengesho ukuramo imbaraga ariko kandi izo mbaraga nazo ntizimara igihe kinini, kuko umubiri ukenera ibyo kurya. Nubibura uhora ugenda bizatuma ushiduka wisanze muri n'umutekamutwe, usigaye uhamagara umuntu ati numva umpaye 5 nzabiguha ejo, numva umpaye ibi nibi, cyangwa se wamfunguriye. Kubera iki? washatse Uwiteka mu bujiji. Ntabwo wamenye ngo ni gute dukwiye gushaka Uwiteka. Ese ubundi gukizwa niki? Ni uguhora mu rusengero. Ese ubundi gukizwa no kubana n'Imana, nuko duhora dusenga buri munsi amasengesho adacika. Ndagira ngo utangarize ko atari byo. Kubana n'Imana no gusenga iteka mu mutima wawe, ukirinda icyaha n'igisa nacyo, ugakunda mwene so nkuko wikunda, ugakunda igihugu cyakubyara, nawe ubwawe ukikunda, ugakunda itorero ryawe, cyangwa se ugakunda Imana mu buryo kugira ngo misobanure neza, ugakunda Imana n'umutima wawe wose. Icyo gihe uzaba uri gukorera Uwiteka. Mwene data, uri gukorera Uwiteka gute? Ko Yoshua yavuze ngo njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Aho ntiwibwira ko gukorera Uwiteka ari ukuba wafashe urugendo ukajya gusengera mu bihugu bya kure. Wenda wanagiye umugabo wawe mutabyumvikanye, wenda wanagiye umugore wawe mutabyumvikanye, wenda wagiye nta n'ikintu usigiye abana cyo kubafasha cyo kurya, ukagira ngo niho wagiye gushaka Uwiteka. Shaka Uwiteka n'umutima wawe, kandi ushaka Uwiteka umushakane umutima ukunze n'umutima ufite ubwenge. Hari igihe tuba turi gusenga ukajya kumva umuntu aravuze ngo impamvu ngo ubwo burwayi bwawe budakira ngo nuko udakizwa neza. Ukomerekeje umuntu, kuko uwo muntu wicaye aho muri iryo teraniro harimo abantu bakijijwe kukurusha, utanabona kimwe cya kabiri cyabo, ariko kubera ko ubifata uko bitari, cyangwa ari wize naba ariko mvuga, ukavuga ngo uyu muntu impamvu uburwayi bwe budakira, impamvu adatabarwa, impamvu adasubizwa, musengana ibyaha. Mwene dasigaho, ntacyo wakora ngo Imana iguha imigisha wita ko wabonye. Kandi ibyo tunita imigisha ntabwo ari yo migisha, kuko amafaranga n'abadasenga n'abadaterana mu materaniro batanasenga nk'uko usenga, unita n'abanyabyaha rimwe na rimwe bitewe n'imyumvire yawe. Ibyo bintu utunze barabifite. Umugisha ni ukwakira Kristo. Umugisha si ugutunga amafaranga, umugisha si ugutunga etaje, umugisha si ugutunga amazu meza, kuko hari n'ibyo ufite n'ubundi ntibikubuza kurara ubiririramo, ntibikubuza kurara ufite agahinda, ntibikubuza kubona wenda utanabyumvikanamo n'umuryango wawe neza. Umugisha wa mbere ni ukubaha Uwiteka, ni ukuva mu byaha. Dore ko Yobu yaranabivuze neza, yavuze ngo dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Yumbwira ko uri umunyabwenge ukifite ibyaha. Nimba ukifite ibyaha ntabwo uraba umunyabwenge. Icyo akora numara kugira Kristo wamaze kwihana ibyaha, uzaba umunyabwenge. Joshua aravuga ngo njye n'umutima wanjye, njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka, ntabwo tuziyandarika. Uri gukorera Uwiteka ute? Ndi gukorera Uwiteka. Uri kureba abashonje ukabagaburira ku bushobozi buke bwawe ufite. Uri gusura abarwayi kwa muganga ku bushobozi bwawe buke Uwiteka yaguhaye.
uri kureba umuturanyi ushonje ukadaha ku muceri wawe waguze Uwiteka yaguhaye ukamugaburira. Uri kureba umuntu ubabaye ku bushobozi bwawe ufite ukagira icyo umufasha. Abo abantu nibaburara kandi muturanye, umuturanyi akaburara, ukabiyora ukabijya kubivunjamo ibya 10 n'amaturo. No, ibyo bikore bya 10 n'amaturo, ariko ndaboro mbere na mbere banza wite ku muntu babaye, banza wite ku mushonji muturanye, banza wite ku muntu uri mu bitaro umugemurire, banza wite ku mushonji, kuko ibyo byose ukora. Dore ko kenshi Shatani yakoze tirike, asanga acunga umugabo n'umugore bambaye uwo munsi umwenda mushasha bambaye uwo munsi, akabacunga bagahita bajya gutura kugira ngo tunabarebereho, bakubera badashaka no guturira Imana. Bagiye kugira ngo bagaragaze imyenda bambaye ukuntu ari myiza. Rero kandi ayo mafaranga utanze, icyambere Imana ntiyanditse, nono wanayajyanye mu bwibone, wasize umwana w'umuturanyi mwenda wamucikiyeho ntiwamwambitse ngo ugiye gukorera Imana. No, wasize umuturanyi wawe ubona ashonje binagaragara, dore ko n'iminsi iri kugenda irushaho kuba mibi cyane, usize nta kintu umufashije, amafaranga yose urayayoye, ufashe mikrofone ku itorero ryawe usengeraho ngo kubw'umurimo w'Imana ngo niyemeje aya nayo. Ayo mafaranga mu ijuru ntuzayasangayo. Iyo ni ya mirimo izashya. Twiga gukorera Imana, ubundi ndi gukorera Imana. Bibiliya yavuze ngo niyo wagira indimi z'abantu n'iz'abamarayika, ariko udafite urukundo uba umeze nk'icyuma kirenga. Uyu mugabo rero Joshua aravuga ngo nimba mubona ko gukorera Uwiteka ari byiza cyangwa gukorera Uwiteka ari bibi, muhitemo izindi mana zanyu, ariko nge n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Joshua aravuga ati nge nzakorera Uwiteka. Mwene data, uri gukorera Uwiteka ate? Ndi gukorera Uwiteka nte? Ese koko yo wigenzuye ubona utari kuyoborwa n'impano gusa? Ushobora kuba ufite impano yo kuririmba cyane ugahogoza, ukabazi kuri gukorera Uwiteka, kandi iyo mpano ntikubuza kujya mu busambanyi, iyo mpano ntikubuza kujya mu bisindisha by'uburyo butandukanye, iyo mpano ntikubuza kugira ironda karere, iyo mpano ntikubuza kubeshya, iyo mpano ntikubuza guhuguza, iyo mpano ntikubuza ubusambanyi, iyo mpano ntikubuza uva gusambana n'umundi wafata mikrofone ukaririmba, uva gusambana n'umundi wafata mikrofone ukabwiriza, uva gusambana uva gukora ibyaha by'uburyo butandukanye, ugira karo kwironda kubeshya, ugira kuvangura, ugira ibintu bitandukanye by'ibya. Ntabwo ufite izangeso zose za kamere Bibiliya ivuga, kandi n'ubundi ubikoresha ujya mu nzu y'Imana. Mwene data garukira, uri gukorera Uwiteka. Tandukanya impano n'agakiza, tandukanya kugira impano n'agakiza. Rero reka twivugire kuri uyu Yoshua, we ni inzu ye yaravuze, arabisinyira avanga azakorera Uwiteka, we n'umutima we. Hari n'ikindi kibazo turi kugira, hari n'igihe abo bana ba Yoshua yaba yaranavuze ari umuryango we waranamwumviye koko warakorera Uwiteka, ariko uyu munsi bikaba bitari kwemera. Turebe impamvu uyu munsi abantu batakirahira avuga ngo nge n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Impamvu ni iyi: inspiration. Uraespira umwana gute kandi abona n'ubundi nubwo uri umushumba, nubwo uri revera pasiteri, nubwo uri apotere, nubwo uri umushumba cyangwa mwarimu, ibyo bintu bikorana ubusambanyi, ukabikorana inzoga wabitse mu mafirigo, ukabikorana kubeshya, ukabikorana ubujura, uwo mwana nyine azakizwa ate? Nubundi azagira ngo nuko bakizwa. Hari n'abana turi kurenganya, ugasanga impamvu batakizwa, ugasanga abana b'abashumba n'ibirara bamwe na bamwe, ugasanga abana b'abakozi b'Imana bamwe na bamwe ni ibirara. Kubera iki? Ntabwo bo n'inzu ye ntiyarahira ngo avuge ngo azakorera Uwiteka, kuko n'ubundi nawe arabizi ko adakorera Uwiteka, ari umunyamitwe. Uwo mwana rero nawe kugira ngo azakorere Imana biragoye. Uwo mwana kugira ngo azavuge Imana byamugora. Kubera iki? Abona se avuga Imana kandi akajya no mu byaha. Rero ntabwo uwo mwana agifite ishyaka ryo gushaka gukorera Imana. Ntabwo wanamubwiriza. Usiga mu rugo ugiye kubwiriza, umugore agasigara mu marira n'agahinda. Ugenda wa mugore uri umupasiteri, umugabo agasigara mu marira n'agahinda. Uwo mugore ubwo urumva koko wavuga ngo we n'inzu yawe muzakorera Uwiteka, muzayikora ute nawe ubwawe utarayikorera?
nawe ukibivangavanga, nubwo uri apotere, nubwo uri revera pasiteri, nubwo uri mwarimu, nubwo uri umushumba, ntabwo nyine uravuga ngo wowe n'inzu wavuga ngo uzakorera wowe n'inzu yawe muzakorera Uwiteka gute, n'ubundi nawe ukiri umusambanyi kandi uba mu nzu y'Imana ugifite na za nshingano, n'ubundi ukiri umubeshyi, n'ubundi uri umutubuzi, n'ubundi ari we wese ikoreka amafaranga y'abakristo ukayarya, kandi n'abana bawe babireba, iyo ubikora buryo abana bo ntibabiyoberwa. Uwo mwana ntabwo azagukurikira, uwo mwana azigira mu biyobyabwenge, uwo mwana azigira mu ngeso mbi, kuko n'ubundi nta mbuto akubonaho, ntashaka no kumenya gukurikirana ibyo bintu, kuko nta soko nziza kubonaho. Rero nibwo uzasanga rimwe na rimwe tunarenganya abana twabyaye, kandi nyine karande yawe ariyo ituma badakizwa, karande yawe ari tumwe abana bawe bakora ibyaha bitandukanye. Twibuke na Eli guhana byari byaramunaniye, akajya akomeza abanonera abanonera kugeza ubwo barimbutse barimbukana n'abana be, kuko Eli ntiyahanaga. Nawe wa mubyeyi we, banza urebe niba kuba abana bawe badakizwa, nubwo ubibahatira, nawe ubwawe wanza umenye niba ukijijwe koko. Banza urebe imirimo ukora uri mu nzu y'Imana, urebe ko uwo mwana yabona ayo manyanga yawe agakizwa, uwo mugore wawe yabona amanyanga yawe, wa mugabo we akagukurikira agakizwa. We wa mugore ugaragara nk'umushumba nk'iki cyose, ufite impano zitandukanye, amanyanga ukora yatuma abana bawe n'umugabo wawe bavuga ngo nanjye tuzakorera Imana ya mama cyangwa Imana ya data. Gutese kandi ubikorana amanyanga. Mwino garukiraho, nimuze duhige nk'uko Joshua yavuze, avuga ngo ngiye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Uko Joshua yamaze gusobanukirwa agaciro ko kuba muri Yesu no gutagaciro byo kubeshya ngo uri muri Yesu. Tube muri Yesu neza. Uyu munsi dufite abantu bahamagara abakozi b'Imana kuko bahuye n'ibyago, nta handi hantu bashaka kubonana n'Imana, ari umujura, ari umubeshyi, ari umutubuzi, ariko kuko agize ibyago ngo mukozi w'Imana ngo uriho unsengere, ngo ko natatswe na shitani, atakwataka se ntimufitanye isano. Arabuzwa n'iki kukwataka se? None aba bahanuzi nabo kuko harimo benshi bamaze no kwangirika, agahita azayiruka gusengera. Uramusengera ntubanje kwatuza uwo muntu, wese umubwira ngo Imana irambwiye ngo uguhaye imodoka, ihise umubwira ngo Imana irambwiye ngo uguhaye amazu. Umuntu utabanje no kwatuza avuzweho n'Imana ati. Bene data, mwamwe mwabahanuzi mugarukira umwe kubeshya abantu. Urabeshya abantu ngo Imana imuhaye ibi, umuntu araje guhamagaye kubera ko umushaka hitike, kuko umushaka aho amafaranga, uhise umubwira ngo umva uko ivuganye nawe, ngo umva ngo irakuzamuye, biguhaye promotion. Izo promotion muhora mutanga ko Bibiliya ivuga ngo imitima y'abo bantu iba kure yanjye. Umuntu utarikijijwe Imana bavuganira, Imana bahurira. We mwamuhanuzi musigeho, mwabahanuzi mugarukiraho, n'abahanuzi bandi mugarukiraho, abahanuzi bandi mugarukiraho, nimugarukiraho. Mureke kubeshya abantu b'Imana, muhanze mu batuze babihane bakizwe, mujye mwababwira iki Imana ibavuzeho. Banza ubwira abantu bakizwe, ujye wababwira iki Imana ibavuze, ujye wababwira iki Imana ibatekereza, ujye wababwira umugambi Imana ifite kuri bo. Ariko wowe umuntu ntaranakizwa ngo Imana ivuganye nanjye, ngo irakuzamuye, bigoye promotion mu kazi, ngo iragukijije, ngo iragutabaye gute? Uko ni ugushyeshyenga Bibiliya ivuga. Niba bavuze ngo nzabashyekenga, ngo waca mu isezerano n'amama ngo nzabashyekengesha. Abo rero muri gushyeshyenga abahanuzi, abakozi, abantu mukabashyekenga, nawe ubwawe muhanuzi. Imana imira gushyeshyenga kubera kukibona werekwa ukagira ngo niko gakiza. Kwereka bitandukanye n'agakiza. Kurondora, impano zo kurondora waba ufite zitandukanye no gukizwa. Impano zo guhanura waba ufite zitandukanye n'agakiza. Impano zo kuririmba zose waba ufite zitandukanye no gukizwa. Waririmba cyane, waririmba ugahogoza ariko udakijijwe. Wabwiriza abantu bakavuga ati dore umukozi w'Imana ariko udakijijwe. Ibyo byose bitandukanye no gukizwa. Impano ufite zitandukanye n'agakiza. Impano uvuga ko ufite zitandukanye n'agakiza. Mwene data, garukiraho kizwa neza. Iwibeshyera ngo urabeshya Imana. Imana ntiyabeshywa, wowe urimo wibeshyera. Imana ntiwayibeshya. Nukizwe neza, niwakire Yesu neza, niwakire umwami n'umukiza wawe. Kuko we waba wibeshya ntabwo ubeshya Imana. Ntabwo wabeshya Imana niwe wibeshyera.
kuko imana yizahora ari imana, izahora yera, izahora ikiranuka. Imana ntibeshya ntinabeshywa, imana ni yera, izahora yera. Hitamo ukorere Uwiteka, hitamo ukorere Uwiteka, ubere nka Yoshua wavuze ngo nge n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Mu mvura, mu bibazo tuzakorera Uwiteka, mu bukene tuzakorera Uwiteka, dushonje tuzakorera Uwiteka, twahaze tuzakorera Uwiteka, duhuye n'amakuba tuzakorera Uwiteka. Yoshua aravuga ngo ndabihamya nge n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Mwene data gukorera Uwiteka ute? Garukiraho amasezerano Imana yaguhaye cyangwa ibyo wishaka ku Mana izabisohoza, ariko nutagomera Uwiteka. Imana yavuganye nawe uzabibona, ariko nutagomera Uwiteka. Dore ko tudakwiye no kubaka ku masezerano, twubake ku bugingo buhoraho. Ntidukwiye no kubaka ku by'isi tureba, nubwo ari byiza kubitunga utaza kugira ngo ni bibi cyangwa utagira ngo mbiteshera agaciro, no. Ariko banza wubake, banza ushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, niho ibindi byose uzabyongererwa. Banza ushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, n'ibindi byose tuzabyongererwa. Banza ushake ubushuti n'Imana, banza ushake kubana n'Imana neza. Apana bya bindi dusigaye tubona, ukabona umuntu ngo agiye mu butayu ngo agahita postinga ngo ukuntu ari gusenga. Ibyo bintu arabishyira kuri social media aho wagiye gusengera. Utandukanye n'umufarisayo, utandukanye n'abafarisayo. Kuko umuntu w'umugabo ukuze ukajya mu butayu ugahita bipostinga uri gusenga, urakagira ngo abantu usenga ubereke ko usenga, ahubwo niho hava bwa butubuzi wo kugira ngo abantu bagire icyo baguha, ubereke ko wagiye kubasengera, uze no kubahamagara babwira ngo mwabonye ko ndi kubasengera nagiye mu butayu bunaka. Kuko gusenga biba mu mutima, si ibintu byo gupuburisita, si ibintu byo kujya kugaragaza. Va mu buyobe, tuve mu buyobe, reka tuve mu buyobe. Niba nasenze ni kuki nshaka ko abantu bose babona ko nasenze? Ntabwo wasenze wagiye kugira ngo wereke abantu. Kuki utasenga mu mutima wawe? Ubundi ni gute usengera ahantu bikarara bigeze kuri social media ari wowe wanabyipostingi, kuri TikTok ugasanga twabyagezeho, kuri YouTube ugasanga byagezeho, kuri Facebook ugasanga n'izindi mbuga nkoranyambaga. Yewe garukiraho. Ibyo si ibintu byo kurata. Niba wasenze wamaze, ni ngombwa ngo byereke abantu. Kubera iki? Byamaze kuba ubucuruzi. Urashaka ko abantu baza uza kubwira umuntu ati nagiye gusengera na Imana yambwiye ibintu, kuko wanabishize ku nduza bati wa mugani wa muntu yagiyeyo, ukaba umukuyeho n'udufaranga twe yari kurarira. Ibyo bintu Imana izabikubaza. Ubundi dusengera mu mutima, ni gute wigaragaza aho wasengeye? Kandi ntugire ngo n'abakureba tukubonamo nk'ubujiji. Niyo tukubona nk'injiji, kuko gusenga ni ibintu by'ibanga. Nta hantu umuntu aganirira n'Imana ubwe. Kuki ushaka kubipostinga ubyerekana ubyitayeho? Kubireba ari Kristo, ubyumva ari Kristo, kuki ushaka abandi bose babibona? Rero muze tugarukira. Yoshua aravuga ngo ngiye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Ngiye n'uyu mubiri wanjye n'umutima wanjye. Yoshua nibyo yavugaga, aravuga ngo tuzakorera Uwiteka. Rero abiki gihe kuvuga ngo ngiye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka biragoye, kuko n'uwitwa ko ari gukorera Imana bamwe na bamwe bari kubikora babivanga. Harimo bwesikoro, harimo kubeshya, harimo amanyanga, harimo ubwambuzi, harimo ubujura. Dore ko basizeho n'ibiciro ngo nda kugira ngo ngusengere ngo urampaya naya, ngo wamuhamagara ati mwene data ngo nusengere ngo ufite ibihumbi bingahe, ngo ufite angana iki. Munumva ahantu twageze. Murekera utureke utukije izina ry'Imana. Bantu mitoko dusenga, bantu mitoko turi abakozi b'Imana. Ni gutushira igiciro cyo gusenga, wowe umwuka usenga uhumeka ni wowe uwiha. Ese hari ahantu Bibiliya igaragaza ko Yesu yegeze asenga avuze ngo akiza umuntu akamubwira ngo ubwo amaze gukira nimumpereza amafaranga? Hari ahantu ibyo bintu wabibonye? Nimugarukira. Ahubwo umuntu agize umutima ukunze yaguha ikintu utanamwishyuje, ukakiguha nyine ukabona naguhamagara ati mwene data numva umutima wanyu mpateye kuguha ikintu runaka, ukajya wacyakira. Ariko umuntu araguhamagaye yarwaje umwana cyangwa umugore cyangwa se yagize ibibazo, timwe numfasha amasengesho, inkunga y'amasengesho, ngo kugira ngo nzi urambe ibihumbi binibi ngo urampaya naye. Imana itubabarire cyane. Murakoze. Narinje ngo duhugurane. Yoshua yaravuze ngo nge n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Nawe rero uburyo cyuri gukoreramo Uwiteka, nimba utari kuba mwesikoro, niba utari umucanzi, niba utari umujura, dore rimwe na rimwe tuzawisanga wabeshye Imana, wibeshye kuko Imana ntiwayibeshya. Uvuga ngo uri gukorera Uwiteka. Uri gukorera Uwiteka ute? Uri kwita ku mfubyi n'abapfakazi, uri kwita ku bababaye, uri kwita ku bakene. Ese ubyo wita gukorera Uwiteka, turi kujyana amafaranga mu nsengero
gusa kumva ko ari wowe wakorewe Uwiteka kandi abantu bashonje. Ese nturi kwitabira umupasiteri ukuyoboye ku gahunda ziwe kurusha iz'umugabo wawe cyangwa iz'abana wabyaye? Ese wewe wa mugabo nturi kwitabira gahunda z'umupasiteri ukushumbye cyangwa umushumba wawe kurusha kwitabira gahunda z'umugore n'abana bawe mwakagombye gukemura? Abana bakaba barakubuze, umugore akaba yarakubuze, umugabo akaba yarakubuze, ngo uzi kuri gukorera Imana, ngo uri kudiyakona n'ibindi byinshi ndashatse gutangaza. Mugarukira urugo ijuru rya mbere riri mu rugo, utunganye iby'urugo. Ubugingo bwa mbere nabwo buri mu kwita ku muntu Imana yaremye, ukagira urukundo, ugakunda nk'uko Imana yadukunze, ugakunda umuntu ntacyo urobanuyeho, nta karere ntaki, ugakunda mwene so nk'uko wikunda. Nibwo uzaba uri mu bugingo buhoraho, nibwo uzabona ubugingo, nibwo uzaba uri mu rugendo rujya mu ijuru. Kuko ibindi byose twirukaho, amafaranga araza agashira, niwe ugari meza kuyatunga, kandi nta nubwo bisaba kuyasengera. Amafaranga kuyabona no gukora cyangwa connection waba ufite ubona amafaranga. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha, ni mu izina rya Yesu. Amen. Reka dusenge. Turagushima Uwiteka wabanye natwe kuri ijambo tuganiriye. Ivuga ngo ngewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka, uha abantu gusobanukirwa uburyo bwo gukorera. Twese turimo duha uburyo bwo gukorera kandi bushyitse kandi butunganye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Shalom, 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 shalom.